Se chéri, bite ko ndi buri mu bibazo? Umunsi nta nubwo wigeze ujya no muri niba turi. Yesu Yesu ashimwe. Nashimwe. Ngeze ngo Twagize ibihe byiza. Usanze nari ngiye gushaka inzu, ariko nyine sha amaye. Byagenze gute se? Wa muntu se nyir'inzu yakomeje kutugendaho? Wa mugore w'inzu aranzengereje. Ugomba Kandi urabona n'amaturo yarabuze, ariko nyine yimba noneho ubutubuzi bwacu buracamo. Reka tuzunguze ubwonko turebe. Reka nkubwire, jewe urumva erega nubwo ibi bintu mbikora Imana ibishyigikiye. Ndakumva. Ubuze. Ni ukuri. Kandi ushobora kujya ukora ibintu biraje. Ikunda amafaranga ikunda cash. abakiranutsi Erega n'abanyabyaha. nimara kubona n'inzu, nata n'ahantu njya kuyobora amateraniro kubona amafaranga. Reka ngenda arenze, ngenda afite imitwe, ngenda ngenda nkabakubita imitwe. Ndagushyigikiye mugabo wanjye, mpobera. Ariko nyine Wajya kubona azarira kwisha, ni ukuri. Iri joro ryaraye ntabwo twariye. Reka buriya agakoma konyine ntabwo karamira umukozi w'Imana. Nta kintu kamara. Ushobora kuza kudacyura amateraniro bandaga bati umupasiteri wishwe n'inzara. Kuko umusisi yakubuganije impamvu utajya uza kuyobora icyumba. Ntabwo nari kuza muri niba tereconje. Nanjye Erega abagore murihambira. Turihambira cyane. Nawe wabona umugabo arariye igikoma akazindukira muri niba Nanjye nta kintu kirimo kiragonga. Ejo ntiyarirukanse amaguru arashyuha, ndagenda pe mbura ahantu natubura. Umva, wajya kugerageza. Ariko uraba utatuye watanze amaturo. Reka njye kuyi- Yesu we, muraho? Haleluya. Haleluya. Amen. Ubwoko bw'Imana. Yesu ashimwe. Namwe mbasuhuze. Numva imbaraga zivuyemo. Yesu ashimwe. Haleluya. Usanze natwe ariko twari tugiye ku murima w'Imana buno, ariko ntago Imana ijya igira konje. Haleluya. Musanze tugikinga, dore n'ubu ngubu. Tugize Imana dufite ibibazo Twari tugiye byinshi. nta gahunda zindi twari dufite. Oya, ariko ntimugire ikibazo. Ntabwo tubicira gahunda. Oya, nta gahunda. Ubundi uyu murimo w'Imana tuwukorera uko Imana ibishaka. Uko ituyoboye. Kuri Imana ishimwe kuba tuba hafi. Amen. Murakoze. Turutse hehe se? Yewe, ndiye nturuka. None se ariko ya gahunda kwa kundi mwabitunganyije, ubu nanjye Bimeze neza. ndimo kurabana nari ndimo nsenga, ubu noneho ibintu nabonye Haleluya. nabonye ibintu bigiye bitandukanye kuri mwebwe. Zamura icyubahiro ahubwo. Icyubahiro ni icy'Imana. Ubundi Arerekwa. kuva mwava hano ntabwo nigeze nsinzira, nari ndi mu murimo w'Imana, ndimo ndeba neza Nta ukuntu narya do. ndeba iki Yiyiriza. Sinyiga do. Mbese. Ariko ntacyo, Imana izatugororera. Amen. Kwa data ni mu ijoro. Amen. Haleluya. Kwa data ni mu ijoro, nitumara kugerayo tuzabona ibintu byose birenze ibyaha mu isi. Haleluya. Ariko reka two kujya kure, nizere ko gahunda ziri hano mu mabage byaje byakemutse. Twabikemuye. Reka buriya twese nawe. Mumuhe ntacyo, tube tuvuga iby'Imana abadufasha mwivunika, naho ubundi Mugire ikibazo. Abagabo Urugo kwa bazaza data. ryari se? Mwikihutana, ibintu by'Imana bigenda buhoro buhoro. Genda gake. Rwose njye mu Mubanze mukiranuke. Naho ubundi- abana, Mana, nabuze abana. Naho ubundi mwigira ikibazo, murimo mutambuka nk'abana b'Imana. Hari byinshi cyane nabonye Haleluya. bigiye bitandukanye. Kuva mu minsi yose n'abasengera nagiye mbona ibintu byinshi cyane bigiye bitandukanye, ariko kuri uyu munsi Umugabo wanjye ntayo. birarangira. Ariko reka two kujya kure, wazanye angahe wowe? Hasi nayazanye 300,000. Rero wowe ukiri aho ngaho, abana babiri bihuse n'undi wa gatatu Haleluya. ahita aza inyuma yabo, mwiza cyane, bera cyane. Neza neza, faster faster, baraje vuba vuba. Wigira ubwoba, kwa data niho hari byose, kandi niwe ukinga, ntihagire ukingura. Haleluya. Wazanye angahe mama? Nazanye 100,000 rwose nk'uko mwabintumye nemeye. Ubundi reka umugabo w'umuzungu namubonye, ahita aba umugabo we neza ubu, vuba vuba birabaye. Dore yabyeretswe. Uvuye ku mashyiga. Yabyeretswe. Hanyuma wowe wazanye angahe? Njye nazanye 100,000. Nawe nabonye ibimodoka byiswe. Erega kwa data biranagana. Ubundi naje kubibona, ubona kugenda ukagenda mu mana urimo neza, wamara kugendana n'Imana ukamenya uko bigenda. Biragenda n'ibintu. Ubundi erega iyo mwaje hano byose biba byarangiye, ariko rero mugende mugire ukwizera, musenge. Nimutagira ukwizera ntabwo njye nzaza, kuko iminsi maze mbasengera mwari muranga, urabona inda yaragiye. Pastor, ariko murampamo ko nta kibazo. Oya, ari amamareta yarimo ibidayimoni, nzabanza mbisengere. Izina rya Nimara Yesu. kubisengera Tubitokesha. muzaze muyarebe undi munsi. Sawa, mureke baherekeze, muzagaruka gushima Imana ku rusengero. Ngo nahejo. Rwose nibikemuka tuzakwiga. Muzagaruka gushima Imana. Nahejo. Turirimbe rero. Turimbutse. Twagiye. Uyu mugore sinakongera kuba mu mazu. Reka ngo twaza n'ingofero. Ntabwo uyu mugore Dore Imana isubiriza mu turagaruka kuzana n'abakarani batwimura. Miliyoni. Amezi 6 yose. Mwagenda. Muraho neza. Ni meza. Bite? Amakuru? Meza. Abantu ba hano bari he? Ushaka abantu ba hano? Kwa mupasiteri? Ko muje kumureba hakiri kare se ni ukubera ikira? Mwasenganaga? Muzi ibintu yankoreye? Ahubwo ndi kumushakisha mubonye nahita muzi ibintu yankoreye? Ibiki se? Amezi 6 yose bari bandi mu nzu yanjye. None barabimutse nijoro. Ntuvuge ko Barabimutse nijoro. Ni ibiki se mwebwe ko mugize ikibazo? Byagenze ute mwebwe? Yewe 300,000 byanjye. Ishakoshi yanjye. Yewe. Babatuburiye. Yewe. Tumuzanira amafaranga, tumuzanira amashakoshi, atumuzanira. Ntabwo nzanu bimukiye ubu natwe twamubuze kandi hano rwe harimo amadeni, aha hose harimo amadeni. Naje umutima undya mvuga nti Mwese mwabibahereye iki mwebwe? N'ubundi ngeze ko yatubwiye ngo ari kudusengera. Ngiye kumuhiga nimubona ndashaka ntago Oya, ngwino. Ariko